Noneho igihe bari kongorerana, ariko nta urukundo rugomba kugira n'ijambo. Reka nsabe abagaragu b'urukundo abahuje urukundo, umwe muri bo. Bose bavuze ntabwo twataha, ariko reka nsabe umwe muri bo abahagarariye. Amina. Haleluya. Amina cyane. Haleluya. Duhagaze hano rero dushima Imana. Adeline yaje iwacu atubera inshuti nziza. Niyo mpamvu Adeline rero twapanze kado yo kumuha, kubera ko twebwe turabahuje urukundo uko mutureba hano. Twateguye iyi impano rero nk'iy'abahuje urukundo. Ngo yababereye umukunzi mwiza aho yagiye, yabaye inshuti y'umuryango kandi yagenze neza. None bawushatse kumuha impano y'urukundo mwese mubireba mwabaye mutyo. Uko mutureba hano rero, uko turi kumwe aha ngaha, Adeline ni jyewe, Adeline n'undi, twese twabaye umwe. Bose babaye Adeline. Rero kugira ngo tumuhe impano, turi hano iwabo duteraniye aha ngaha, Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro kuko twabigambiriye tukabisengera, Imana ikaba ibishoboje. Turashima Imana, Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Murakoze. Amashyi menshi cyane. Umukobwa akina yakundanaga yera imbuto, agezeyo amatunda yareze. Iyo mpano tugiye kwifatiraho ifoto y'urwibutso, hanyuma babahereza ba Adeline, ba bantu babanaga ku ruhimbi bahimba kandi bacunda, ariko bagahimba n'izindi ndirimbo zindi. Firi ubwo muze gake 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 gake.